Umwana twakundaga umwana igira ikinyabupfura, umwana witonda, ukunda abandi bana, w'umuhanga, umva nta kintu nakubwira. Aratubabaje ubwo nahagenda ariko nuko ntakunda. Twamuhawe n'Imana Jeanne ariko mu rugo nyine nkaba narinzwe ku izina rya Hasina, ubundi bamamagara Hasina abantu bose nibyo bazi. Ni mukuru wanjye. Hanyuma iyi nkuru mwayimenye muri hehe mwebwe? Njyewe nari ndyamye nka saa kumi n'imwe na za mirongo ine. Umuntu yampamagaye ariko na n'ubu sindamenya uwampamagaye uwo ari we. Arambwira ati umudamu witwa Maria Laurence umugabo yishe umwana we yarangiye yakubise na nyina ku buryo bugaragara cyane, ubu ari mu bitaro, twamugejeje mu bitaro. Nuko nabimenye nahisemo ubuka rero mu buriri nirukanka, ubwo kwa data kuko ni hafi yanjye niho nerekeje ndababwira inkuru numvishije. Mufata urugendo muza rero gutabara. Nahise mbimenyesha mukuru wanjye wundi wantanze kugera hano, ahita abwira umugabo n'ubundi bahita banangwa kuza, njyewe naje nyuma yabo mbunza mbasanga hano. Umwana bishe yitwa nde, afite imyaka ingahe? Yitwa Agasaro Mwizerwa Promesse, yari afite nk'imyaka 13 kuko yigaga mu wa mbere muri secondaire kandi ntabwo yigeze asibira. Hari umwana twakundaga, umwana igira ikinyabupfura, umwana witonda, ukunda abandi bana, w'umuhanga, umva nta kintu nakubwira. Aratubabaje ubwo nahagenda ariko nuko ntakunda. Ni mwe mwamureraga? Nyine twabaye imfubyi turi bato twe na nyina. Nyine nyina yamubyaye twiga muri za primaire, yamubyaye ngeze muri secondaire, ni nawe wandihiraga nyina uyu nguyu. Turabana nyine turera uwo mwana, aza gushwana na se. Ubwo ise bamaje gushwana nyine biba ngombwa ko tuba twenyine njye na bakuru banjye n'uwo mwana twabyaye. Turabana ubwo ise ntiyari akibana na nyina, nyine namwe murabyumva birumvikana. Ubwo twaje yaje gukomeza kwiga turamurihira nawe, ariko twe twabanje kurihirwa n'uyu mukuru wacu nyine. Ubwo ni umwana twaje kumurihira nawe, ubwo nitwe twamurihiraga dufatanyije. Icyo kora na se yajyaga adufasha, ubwo nuko twari tubanye nawe. Umwana yabaga muri uru rugo, umwana nyakwigendera? Nyina yaje gushaka uno mugabo nyine, haba n'ubukwe rwose ngira ngo mwabibonye. Ubwo biba ngombwa ko umwana azana na nyina kugira ngo nyina ajye abona uko amwitaho, wenda ku buryo yifuza yite ku mwana we. Yabaga muri uru rugo, yajyaga ava ku ishuri yazaga kudusura, yazaga muri famiye yacu aje kudusura akongera kwigarukira. Igihano twebwe abaturage dushaka ni uko wa muntu cya gikorwa yakoreye muri ya karitsiye nk'uko agikoreye hano muri Nyakabungo, wa muntu bakagombye kumuzana mu nama rusange. Twebwe abaturage twebwe tukisabira ikikorwa bagomba kumukorera, ku buryo abaturage nibagisaba twebwe twasaba nko kumurasa. Wa muntu utekereza kuzica undi nawe mugihe nk'uko uriya yishuri ya mwana nawe byamuha isomo akabubwa nawe akagira ubwoba. Uriya byagenze gute tubwire nyine uriya urana ko yishe umwana atabyaye, arangije ahohotera n'uwo mumama. Urumva ko ni nk'ibikorwa bibiri yakoze. Yamwishe gute? Ntago nari mpari uko nkurikiza uko nabyumvishe. Bari kuvuga yuko yarari gukubita nyina w'uwo mwana, umwana arataka atabaje ava kuri wa mumama, arangije ajya kwica uwo mwana. Mbese uwo mwana yazize iki? Hanyuma uwo mwana yazize iki rero? Urumva ko yazize, we yazize kubera ko yari gutabaza mama wiwe. Urumva ko mama wiwe yari kumva ko umwana yumvishe nyina ari gutaka ati papa aranyije. Umwana nawe atabaza abaturage, atabaje abaturage umubyeyi wa mugabo na kwa bwa bugome bumurimo, arangije ajya kwica wa mwana, ava kuri nyina ajya kwica wa mwana. Birababaje. Njye niyo mpamvu ndi kuvuga ngo uwo mugabo nibamuzane hano muri Gasanza murenge wa Nduba, bamuzane mu baturage, nibiba ngombwa banamurase, ku buryo n'umuntu ufite igitekerezo cyo kwica nawe ubwe bimuhisomo.
burundu ntayikwiriye oya ntayo dushaka kuko ari kurya ibigori bya leta undi nawe arimo arabura sibyo muri korora babagabo bari kwica muri kubajyana bakajya kurya ibigori njyewe bishe ndimo ndabora no kuvuga ngo wa mugabo nawazicundi azica umugore wavuga ati ngenza ajya kurya ibigori bya leta ariko nge wundi narangije kumwica bagiye kumutaba ngenza ajya kurya ibigori kwecyo ari kwangiza leta ariko n'abagore ariko bice bagabo babo nyine nibyo ndi kukubwira ngo ikibazo cyo kwica nabo bagiye babica ubundi bibazo ni bibiri umuntu asambangije umwana bagomba kumwica umuntu wishe yaba umugore yaba umugabo nta mpamvu yo kuvuga ngo bagiye kurya ibigori bya leta kuko nubundi murimo barimo gukosoma leta wa mwana yari kuzavamo muganga wa mwana yakuzavamo maderegiteri wa mwana yakuzavamo umuyobozi ukomeye icyo ari cyo cyose kuzavamo umuntu ukomeye barimo baramutaba agiye kurya inyo irimo iramuhekenya undi nawe agiye kurya ibigori bya leta nese ubwo muva mutari korora nimwebwe muri korora abantu ni leta iri korora abantu kuko bakagombye kumuzana hano aho yakoreye igikorwa bakamurasira hano wa wundi ufite igitekerezo cyo kugambira kwica undi muntu nawe kuko bizamuhisa amazi ahita agira ubwoba ibintu byababaje cyane mama biteye agahinda biteye n'umubabara nari mu muzi muzima busanzwe yabanaga gute maganeza Utuyano hafi ngewe ntuye hano muri uyu mudugudu nyuma kugira ngo amakimbirane agere hariya byagenze bigera hariya mu wihe buryo ngewe ntago nari muzi imiryango wenda igira isomo ibyigiramo nge nakubwiye ngo ngewe icyo nashatse kukubwira nashatse kukubwira ngo yaba umugore wica umugabo sibyo yaba umugabo wica umugabo cyangwa n'uyu nguyu wishe uyu mwana gutya uyu mwana rwa Rwanda rwejo nta waruzi cyari kuzamuvamo uri kumva urumva n'ubugome ndenga kamera urumva yishe umwana wari ugiye kujya mu wa gatatu primaire yanakosa secondaire ngo tekereza n'uwo mwana wari uri munda uwo mwana amasomo yari ari kwiga ejo ari kuzayobora igihugu akagiteza imbere akabyara muganga akabyara degiteri akabyara n'umwarimu kazi akabyara n'umunyamakuru nkawe ariko sibyo nese hari abagiye kumushyira zamubyara ni ukuvuga ngo uwo mugabo twebwe turasaba ubuyobozi bamuzana hano mu ikaritsiye twebwe abaturage tumugene icyo bagomba kumukorera rero ni indengakamere kuko niba umugabo yishe umugore kamufata akamwica nana wa dayeri yari afite n'undi afite mu nda urumva dushaka no kugira amahirwe uwo mubyeyi akabaho ariko cyagiye naba azagira igikomere cya wa mwana we ibi bintu uyu mugabo yakoze rwose ni ibyo kumirwa kuko twese twarashatse nta muntu uba utarashatse ariko uyu mugabo yahemutse yamwishe gute uko wowe wabyumvishe cyo kumwica byonge ntago mbizi ntago najya kuvuga ibyo nazi oya ni umwana w'umukobwa yishe yaragiye mu wakanga witubwiye neza yaragiye mu wakanga yigaga muri secondaire yaragiye mu wa gatatu birababaje cyane birababaje kuko yamwiciye ejo heza mwana ejo yari kuzagira u Rwanda rwiza natwe akayobora abo bana bacu bazakura ariko urumva yamwishe niba umwana yahuruje abantu uwo mukase nyine umugabo agasubira inyuma akamwica ni ibintu bibabaje kuko urumva ko n'umwana nyina yagiye kumureba ngo arebe ko ari muzima agasanga yapfuye ibyo bintu birababaje rwose kubera icyo abaturage bumva yuko igihano cya burundu kidakwiriye bya babigize akamenyero nyine si rimwe mu matwi yacu humvishije ko umugabo yishe umugore cyangwa se umugore yishe umugabo ariko byabaga wenda bikaba ari umugore n'umugabo bidahariye ku mwana we ariko bino bintu uyu mugabo yakabije cyane mu bigaragara yakabije niyo mpamvu igihano cye ari cyo kumuzana mu ruhame rw'abantu natwe rwose byatubabaje tuba abantu duturanye gusa twese dutuye mu kagari ka Gasanze umurenge wa Ndo bakamuzana mu ruhame gusa yego bakamuzana nabo bakamurasa wenda nta wamukatiri ubuyobozi nabwo babureba ntago twajya kuvuga ibyo n'ubuyobozi nabwo burareba ariko yakosheje ubuyobozi buzamuzane mu bantu
kwego nawe twajya gukatira umuntu kuko nawe abahari kizamwica ariko yakosheje ariko menya yabanaga neza n'imaho byabaje cyane uwo mubyeyi uko nagiye mbyumva yari umubyeyi ngo udasagararira abantu yigenderaga nyine nk'umuntu udafite ikibazo gusa n'abaturanye nabo byabayobeye mu ngo barimo ibintu byinshi ariko ngo n'abaturanye byabayobeye kuko ibyo bintu byabaye ntago bari bazi ko umuntu bamwice cyangwa ngo yice umwana uwo mwana wiwe umugabo yarasanzwe yitwara gute njyewe kubera yuko nadaturanye nawe ntago nakubwira ibyo ntazi koko kuko njyewe sinanamuzi ariko uko ndi kubyumva mu matwi yanjye ndumva ari ibintu bikabije cyane ubundi umuntu iyo yishe umuntu nawe bagomba kumushakira ikihano gikomeye nawe bakamuzana hano tukamureba ubundi tukamusomera hanyuma ibintu uko wabyumvise si bikabije oya birenze no kwemera tubwire bimeze bite oya njyewe nta kindi navuga usibye kumukanira umukwiye nawe abantu batatu birababaje batatu se gute none se ntiyari afite undi munda bitubwire uko byagenze oya mbega nuko mbizi nyine tubwire ndikumva umwana yari afite munda ntago yari kuzaba umuyobozi cyane none se uriya nanone yatesheje amashuri ntago yari kuzaba umuyobozi ngo yamwishe ariko ngo yishe n'umwana w'umukobwa wari ugiye mu wa gatatu se none se si uwo nguwo nyine n'uwo nguwo yica n'uwo mugore wari ufite umwana mu nda wenda si mpamya niba wenda yapfuye nawe ariko nawe mana rwose ni ibibazo mbega nyine byababaje cyane ni ukuri birenze na kamere ese bi bavuga ngo wapfuye arihuse ibyabagaho kera sha ntago mbizi nize kumenya ubwenge nsanga bino bintu ntabyo mbona njyewe nta kindi nabivuga we usibye kuvuga gutyo hanyuma tubwire murasaba iki petivo muri kamere ariko murasaba iki turasaba iki njyewe icyifuzo cyanjye ni uko uwo muntu wakoze amahano agomba kuza tukamubona igihano cyo gufungwa burundu agiye kurya ibiryo bya leta ubona gikwiriye abiririye iki se none uriya yishe we ntago yari umuntu waryaga oya ibyo kurya nta kintu bimaze ibyo kurya ntacyo bivuze njye nicyo gihano namwifurije igihano nicyo kumuzana mu baturage ni ukumuzana tukamubona siko mubishaka mwebwera ubundi tukamubona ubundi tukamusomera none se uriya muntu ntabwo yari umuntu kimwe n'uko nawe yavaga amaraso nka we ni ukumusomera twihanukiriye ahubwo mugire vuba mugire vuba vuba ariko ubundi ubu ngubu iyo mumwifatira buriya leta yari kumusanga akiri muzima ngo abe muzima ahubwo ni uko yaducitse ntitumubone maze ngo tumwereke ntabwo ubusi yari kuducika tungana gutyo koko ntabwo yari yewe we mwana we twari kumunyuka yewe ntabwo yari kuducika ntabwo yari kuducika oya ubusi yacika abantu bangana batyo koko ntabwo bibaho ntabwo bibaho reka dushimire wenda reka ni imana yamutabaye ni imana yamutabaye tubyite ko ari imana yamutabaye kumanya ariko wegira ngo wenda ibintu by'impfu maze kubimenya kuko urimo no kubuza mukisekera mba ni ukuri none se cyangwa ni ukumirwa oya umva nkubwire wa mugabo rwose nabonye abapfu mbona n'abandi ariko mana mbega nyine birarenze kandi birababaje umwana yari ahamutahanye inda yari afite niyo y'umugabo yari afite niyo y'umugabo bisobanure neza ntakubaze umwana yigaga muri aterinabayo ubwo rero yaje aje kumusura muri vakansi yemwe n'ejo naramubonye ajya kuvoma n'utubuni tubiri ubwo rero kubera ko tutari tuzi ko ari se ubwo ise nawe nyine araza kugaragara hanyuma ajya kumwica ubwo byagenze ajya kumwica se ngo barwanye nyine batonganye ubwo niwe ngo yakubise nyina akana kaza akavuga ati kuri gukubita mama ahita amukubita ikintu yari afite gusa bari kuvuga ko ari ishoka ariko ntawe ubizi neza ko niba ari ishoka urumva ntabwo n'umwana yaruhuke umwana ntabwo yaruhuke umwana yari ageze mu bakangahe ayi mu wa gatatu wa gatatu afite ari nko muri cumi n'itatu
Ubwo rero urumva ko nundi wese azavuga ati nzagenda ubukuru umuntu asigavuga ati urugo rubi n'igereza bamuzana hano rero nawe tukagira icyo natwe tumubaza niba ari igihano cyo gupfa gapfa ariko ni nana cyakwiriye hanyuma iyo muramuka w'umufashe mbere y'uko atoroka byari kunyara yewe natwe twari bumwice eze tukubeshe natwe twamwice natwe turamuka tumushyikiriye natwe twari bumwice ibyo byo kujya kwirega natwe twari bumwice hakiye twari bumukorera ako menyura amwana yababaje cyane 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 rega n'u Rwanda rwejo niba bibaye kuri uyu nange ejo mfite uwo bangana nange nkeka ko byamubaho rero igihano cyaburundu ntago gikwiriye oya ntago gikwiriye kuko igihano cyaburundu se niba agiye akaryama muri leta akajya akagirute agakarabu ndabora igihano cyaburundu ntacyo kimaze byaruta ko nawe yapfa tukamenya ariko tukabona ko apfiriye mu mudugudu apana kubyumva ku makuru tukamenya ko apfuye tubireba kirango nabandi yanabandi bibirugero nabandi bibabera urugero n'ubiteganya wese abone ko bamuzane bamwiciraho ngaho n'ubiteganya avuge ati runaka nabonye bamwica priya mwana yari umugore nabwo yari umugabo nima byatangiye gute kugira ngo umugabo yice umwana ngiye ntago nzi ukuntu byatangiye kuko ntago nari mari ngiye mbyutse mu gitondo numva bavuga yuko nyine yarangije kwica umwana ariko nyine nge narimbaze ugasanzwe bagirana amakimbirane ngo byabaga gute byabaga nagara ubwa mbere nyine hari ukuntu aba nese hari urugo rutajya rugira amakimbirane ariko kubyikemurira nyine byaraniye ariko aho kugira ngo umwasige ubuzima umwe yanahunga ndabona bikomeye ko si nyine ko wumva yari yakinze ngo umwana atabona ukuntu agenda ngiye numva ari ibintu yari yagambiriye umwana se ko yari yaje aje muri vacance umwana yiberaga mu cyaro ntabwo yabanaga nabo hanyuma ngo byagenze gute umwana yagiye abaza nyine uwo umugabo w'umugore amubaza ati ese urahora iki mama yahise areka nyina ahita yadukira umwana baramukubise ngo agashoka aramwica hanyuma uwo mugabo iyo baza kumufata abaturage atari ikizi inzego z'umutekano byari kugenda gute kumwe n'abaturage byababaye cyane oya byatubabaje cyane uzi ukuntu ako kana ejo nanjye nakabonye kagiye kuvoma numvise agahinda kanyishe hari abari kuvuga ngo igihano cya burundu ntabwo gikwiriye ku bantu bakora ibya nk'iby'ubwicanyi nawe niko ubibona niko mbibona none se ubundi umuntu akoze ikintu akica umuntu yakagombye kwicishwa nawe agahabwa igihano cyo kwica hanyuma murasaba iki nk'abaturage nyine ikintu dusaba ntabwo ari ukuvuga umutekano uhera mu ngo iwacu twebwe ntituwe umutekano nta uzaza kuwuduha tugomba kubyirinda twabona byanze tugatabaza nyine ubuyobozi nabwo byakanga tukabivamo umwe akigendera kugira ngo hasige ubuzima murakoze cyane murakoze